byo navugaga aba abavuga bikumvikana ndashaka ko mumbwira nanjye ngo ndyumve yera ndyumve cyangwa nanjye mu nyumve ariko twumvikane tugomba kumvikana kuko munsobanurire amateka y'igihugu cyacu mwese uko muri aha nubwo mwamuri batoya mugomba kuba mwarabyumvise mufite icyo mubiziho ibyo mutumvise gusa amagambo bishobora kuba byarabagezeho ku bundi buryo no mu miryango yanyu eyo hari uwapfushije umuntu cyangwa se hari ufite umuntu mu muryango wishe either way burya no kugera mu muryango wishe erega nayo ni amakuba burya ntuzakubeshya icyaharara nakakiriranwa kigeraho kikamukubita hasi nta wica ugira amahirwe nta wisha ugira amahirwe na busa umena ay'abandi ayabo kakumiramo amaraso niyo mvuga rero uko twicara tuzi amateka y'igihugu cyacu tuvuga kuri twe ibintu bibiri cyangwa bitatu icya mbere ubundi niyo bitaba ayo mateka cyangwa bikabije tuvuga amajyambere dushaka gutera imbere ntabwo dushaka kuba abakene niba hari ubushaka kuba umukene hano ntabwo ndi kumwe nawe ntabwo ari ntacyo kuramya mu bukene kiriho kirihari ntacyo icyo ni cyo cya mbere gutera imbere abanyarwanda bagatera imbere niho nahereye kuri cya kibazo nabajije impamvu muri 60 na kangahe imyaka 40-50 nyuma yaho umuntu yaza akadusanga tukiri aho dusindagizwa n'umuhisi n'umugenzi icyo twari dukwiye kuba tukibaza tukanacyanga icya kabiri kubera aya mateka navugaga ni ukuvuga ngo u Rwanda rwacu rwarashenywe rugira amacakubiri umuturanyi yica umuturanyi rwose ndetse ahubwo muranabizi hari n'abishe no mu muryango wabo bakica no mu muryango imbere bakica ibyo ntabwo ari ibintu wafata ku buryo bworoshye kugira ngo duhanagure ayo mateka mabi y'ubwicanyi umuturanyi yica umuturanyi umukuru w'umuryango akica abanyamuryango abamuvukaho cyangwa ufite ukundi bafite icyo bapfana ibi ntabwo ari uburyo abantu babaho twaba tutari abantu hanyuma ibi byose tumazemo imyaka ngenda bihera ko mfite umuryango nkuriye
witwa RPF hari ndi miryango myinshi abantu ba fata intwaro barabipfira barakomereka bagera bate nyuma yaho tukavuga ngo ariko murabizi uko tumeze kose twebwe nk'abanyarwanda ntabwo twabaho umuntu areba undi nk'umwanzi tugomba gushaka uburyo kandi ntabwo usibye kuba twarabaye urugero rubi aho ngaho ingero z'ukuntu abantu baba batandukanye ariko bakabana zirahari nyinshi zirenze tukavuga ngo twicara tukaganira tukavuga ubumwe bw'abanyarwanda umunyarwanda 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 nta nubwo ari twe twabihimbye twarabisanze twabivukiyemo ariko twakora dute ikintu cyo gusenya kuba umunyarwanda ibyo ababikoze barabikoze twe icyo dushinzwe intego yacu twese hamwe no mu bandi bayandi mashyaka atari ibyo navuze rya RPF nabo bagomba kuba ariko babyumva ntabwo nzi uwagira ishyaka cyangwa uwagira intego yo gusenya igihugu cye cyangwa se ngo agabanye abantu bacemo ibice ntabwo nzi uwo aturuka n'iryo shyaka nta nubwo twaryemera ko ribaho intewe ntabwo biba rikwiye kubaho ariko noneho ibi byose turabivuze ndetse ahenshi biragaragara ko bikoze nyuma y'imyaka ugiye kuba 30 kubera 30 umwaka utahira bera 30 uhereye muri 94 iyo tumaze kubaka birahari ntabwo nari nzi ko hagati aho habonekamo noneho ibisenya bisubiza hahandi turacyabafite hirya no hino turabafite baratuzungurutse no hakurya y'umupaka hafi aha barahari bavuga ko bagaruka bakica abo basize batarangije ibyo icyo ni kimwe ariko noneho n'uwasagutse mu bagomba kurangizwa ntabwo ari wowe nawe wakwifuza kugira urundi nabi kuko waba ubaye nkawe kandi icyo utakaza ni kimwe utakaza abantu ubuzima ubumwe tuvuga rero ni uburenga ibyo bibazo n'uburenga ibyo bitekerezo ibyo bibazo bishingiraho musobanure rero kandi ubu ndabivuga wenda turabivugira hano muri Musanze aho byabaye byavuzwe byageze bite ariko ndibwira ko hagomba kubaye n'ahandi biri ariko naho tuzahagera kuhagera kandi turabivuga neza tubiganira ariko nibiba ngombwa n'imbaraga zakoreshwa kubikemura kandi kuko ntibishoboka ntabwo no mu babikinisha mu mutwe rimwe na rimwe bibwira ngo mumenye ngo murakinira ku makara ari bubotse arabatwika ntabwo bishoboka
ibintu byo bikugarura byagarura ikintu cyo kwironda kugera gute ku tuzi ibyo icyo byadusigiye ntawe twakwemerera ko bisubira ejo bunda so ngiye kumva numva kandi ndabaha n'amakuru ugega mwumve iminsi yashize nahamagawe n'umukuru w'ingabo arambwira ati hari ba ofisiye nafunze kubera ko bari bari mu bintu bitasobanutse namubwira nti ni ibiki namubaza ni ibiki arambwira ati ndetse umwe muri bo yari yaratumwe hanze ku kazi ati nagiye kumva numva ngo ari hano yarabeshye aza mu bintu biraho ati naho ati hari ibintu biri muri aka karere yajemo izi ni ibiki ati ngo hari ibintu byazamutse by'amoko amoko moko byasubiriye kandi abahutu abatutsi ya bindi byarimbuye u Rwanda icyo cyamuzanye hatoya ati noneho bifite indi ntera tamaze iyo ntera noneho ni iyi nibwo ambwiye ngo hari abantu hari ukundi babyita mu Kinyarwanda ubwoko ubundi ni rusange bivuze ibintu byinshi ambwira ati hari abantu ati ngo bitwa bakono bashaka kwimika umwami wabo dadadada ati wo amwese okay ibyo bikiraho ibyo ndabyumva bashaka kwimika abami abakono n'uwo musirikare niyo byamuza abandi bo hari ubwo wabyihengagiza ukavuga tuzambikurikirana hanyuma ariko urambwira ngo uwo musirikare uwo mukoroneri yaje muri ibyo ati nimwe ntiwageze neza kumufunga kubafunga yafunze bari nka babiri cyangwa batatu ntiwageze neza kubafunga ariko mukurikirane mumenye ikibazo cyari cyo mumbwire kirenzaho ni kuko iyo ibintu bimeze bityo haba hari ibindi birenze biri inyuma nicyo kintu cyahereye ko kiza mutanuga kandi koko twaje gusanga ibintu bindi byinshi birenze nibyo ubwo ndaza kubigeraho nabyo barakurikirana yagiye kuvuga bati ndongera ndamuhamagara nabwo ariko bambwiye ko wafunze umusirikare abasivili bo bari babirimo byageze gute ubwo arambwira ati ni nkumbwira ati abasivili iyo simbashinzwe ndamubwira ntukintu ibyo ndabigufasha noneho ibyo bindekere genda bashinzwe bose so mpamagara muri za minisiteri bishinzwe baza mu nkurikirana ibi bintu umenye ni iki atangira arambwira n'akanaka yari ariyo n'akanaka yari ariyo n'akanaka nande akambwira bamwe bavuye i Kigali bavuye muri kapitali nta nubwo ari abahano abandi ni abacuruzi abandi ni aba ndavuga se ibi bintu ibintu ko bati ndetse na Gatabazi Gatabazi wahoze ari gavana Gatabazi saba umukono nuko nubwo nawe naramuhamagaye Gatabazi iki yasize ibintu yasa naba pe nawe buri umukono uri igisambo gusa
ugomba kuba utazi n'icyo uri cyo we so ndabambwiye bose ngezaho ndabahamagazaga ndabicaza nasanze n'abantu benshi ari abo muri RPF mbwira mpamagara SG Secretary General w'umuryango RPF nubwo nishakira abo bantu bose ndashaka kuvugana nabo baraza ndababaza mwebwe aha nimumbwire mwagiye mu biki of course urumva nta n'ufite igisobanuro bajyaho bavuga ubusa ubwo nagatabazi nyine yaricaye aho nawe nawe namuhamagaye muri abo bose n'abandi na vice mayor ni vice mayor muri aka karere wamusanze nawe yarari aho ndabaza mayor vice mayor ni ibiki wagiyemo atangira arambwira ngo nagize ngo barabyemeye ngo barambwiye ngo babitangiye uruhushya ntibande akananirwa kubisubiza nubaze se ubundi wowe uri vice mayor wagiye kukubwira ngo babitangiye uruhushya ninde ni mayor ni governor ninde agacece kati niko bambwiye gusa ahubwo bari bakwiye kuba bagusaba uruhushyaga kuko nagize ngo bavuze ngo uri vice mayor wari ukwiye kuba waratanze uruhushya cyangwa wararwimanye uri umuyobozi naho urambwira ngo barakubwiye ngo babitangiye uruhushya ngo nawe ujyayo vice mayor wagiye mu bintu utazi kubera ko byatangiye uruhushya kandi uri umuyobozi aho ndumva ntangira kumva ko hari ikibazo kigomba kuba kitoroshye ariko aho ngaho ndababaza noneho igihe bitaragerana kure ndashaka ko mumfasha tukumvikana ubu koko mwarironze nk'ubwoko muragenda murahura mujya gushyiraho umuyobozi wanyu sinzi n'ibindi mwagombaga gushyiraho cyangwa iki ntereka reka mbabaza akantu kamwe u Rwanda ko rufite bene ayo moko menshi ubu nibujya gucya undi nawe agahamagara ubundi bwoko bwe undi nawe agahamagara ubwoko bwe n'undi ubwo ariko niko hagendamo abapolisi abasirikare nka kwa kundi umwe bafashe ba vice mayor ubwo ni ukuvuga ngo buri umwe arajya mu bwoko bwe sibyo hanyuma murasigara ni ikihe gihugu murasigara ni iki none se abantu barasaze niko ubu pe babandi mwebwe muvuga ko muvuga ari kumvikana mwavuze iki none kuko ntacyumva ijambo mwavuze ni iri ubu twese uko twicaye aha twigabanye mu moko yacu hanyuma tugende dutyo ariko tubaho muri uru Rwanda none se urumva wabikora rwa Rwanda nta kibazo nabazaga urwo Rwanda rukazagera aho rugera na busa muri ya majyambere navugaga nicyo natangiriye mbazaga ya myaka 40 50 60 ugasanga u Rwanda Afurika iracyari aho yari iri cya gihe abandi baragiye erega icyabishubije inyuma ni iki ngiki ubu ikintu cyo kwironda
mumoko cyaje gite mu buryo bw'amajyambere mu buryo bw'ubumwe bw'abanyarwanda gifite uwuhe mwanya ni mukinsobanurire hagira ukinsobanurira ariko munansobanurire na cya kibazo nabajije uko twicaye aha twese buri wese nashaka kwireba mu bwoko bwe arasanga bufite reka tuvuge hano turasanga hari amoko icumi twigabanye mu moko icumi uko twicaye nituvaha n'abo dusanga hanze n'abo tubagabanye gutyo ikibazo nabajije u Rwanda rurasigara ari u Rwanda baricyo musubiza igikurikiraho murakize niba mara kugabana icumi umwe yatwaye abe undi yatwaye undi yatwaye abe igikurikiraho murakumva muraza kurwana murabirwanira muga kuko kandi muraza kurwanira naba n'urwanira muri byinshi umwe agira ibyo atwara n'undi akagira ibyo atwara ariko muraza kurwanira mu busa mutwara ubusa hasigara ubusa ariko ubusa mvuga nuko namwe muba mutakiriho nimwe ba mbere muza kuba casualties nimwe nkomere za mbere so nimumbwire rero bayobozi mwicaye hano mwicara muri ibyo bintu mukabiganira mukabiherekeza mukabivuga mumbwire twageze aha dute mwageze aha mute abantu bagera aha bati nicyo nshaka ko musobanurira cyangwa se n'abandi niba wewe uri umwere witwa ngo uri umwere abo bandi bakugejeje aho gute wowe urebaye kucyo utanga kucyo utavuga uti ibyo mukora ntabwo ari byo ntabwo dukwiye kuba dukora ibi ngibi kuki murakurikira gusa muri intama murakurikira nk'intama gusa nujya kukuroha mu cyobo uramukurikira akakurohamo ukagenda bayobozi mwebwe mumbwire nge navuze narushye nanjye ndashaka ko mumbwira ariko munsobanurira ubu umuntu azajyaza abashore mu cyo bagenda barundemo mwemere mu mwemerere mugwemo ntimugira kuvuga muta ibyo ngiye gukora ntabwo ari byo ntabwo ariko twatojwe si byo tuzi cyangwa se ibyo tuzi byaduteye amakuba ni ibi ngiye urabitugaruriyemo muranyumva ariho nizere ko mudasinziriye gusa ndashaka ko munyumva ibi ni ibintu bikomeye ntabwo ari ibintu byo gusinzirana nawe reka rero nongere nkataze mbabwire bwa mbere nkibyumva ibyo naketse ndabwira n'abantu ntuma n'abantu ministre yavuze ngo narabatumye naravuga ngo ariko nimujye hariya ahantu mucukumbure mutega amatwi abantu mwumve hagomba kuba hari ibibazo bindi birenze bimaze n'imyaka iki ni urabizi iyo uri aho aho ibyo nahoze mvuga byo gukubura umwanda iyo utawukubuye ngo uvaneho ukaguma
utwikira bigeraho umwanduka aba mwinshi umuntu ukaba mwinshi ugapfumura bya bindi ho rushyira hejuru ka kwa gusanga aho uri hose ugatangira kumva utari ko hari ahantu hari ikintu ki so ye ibyo nabyumvise nk'ikintu cyarenze kitangira kunuka ariko ari kinini kurusha uko tucyumva so baraza baza hano rero aza abantu benshi barakurikirana bakora iperereza bavugana n'abantu benshi barenze babandi bavugwaga cyangwa baregwaga icyo bacukumbuye ni iki nacyo ntumva ukuntu abantu babaha bakabana n'ibyo bintu ntihagira ubibona ntihagira usanga ari bibi cyangwa nusanze ari bibi akicicikira aha so icyambere uwo mwagiraga umuyobozi w'umuryango ntabwo ari umuyobozi w'umuryango gusa waje kumbwira ko ni nawe ufite business zose iyo bita tenders mu kinyarwanda ni iki amasoko aha nguwo ni ubona n'amasoko ya leta gusa cyangwa se ni utwara 80% y'amasoko abandi bakagabana 20% ndavuga ibyo bibaho ngo niko bimeze okay kandi bimaze igihe in fact icyo bivuze ni ukuvuga ngo erega n'ubundi kubera ko afite ubwo bubasha ibintu byose ari we bitwara afite nayo mafaranga ayo niyo yamugize n'umwami nta nubwo ari kwari ikindi ibyo kuvuga ngo nuko ari iki mu muryango mu bwoko ubu bintu biganaho ibindi biri nyine ubwo niko byagenze aha habaza se abandi bigenda bite abandi barabyemeye barekeriyo ariko bageza aho nabo baratekereza barabanga ariko aho kugira ngo tuviremo aho nabo twereka twishingira ibindi abandi nabo ubwoko bwatangiye ari bwa erega hari differentiation mu zindi ndimi ari bya moko yacu yatumaze abahutu abatutsi abatwa icyo ni kimwe ariko na clans aba ukono abanyiginya abega n'abashamba harya na abasinga abazigaba n'iki nabo babyita ubwoko aha ariko reba ukuntu ikintu cyo gutandukanya iteka aho kibera kibi ibi byatangiye byitwa ngo ni ubwoko bw'abakono bwagize butya n'uyu bamugira umukono wagiye kwimika kandi niwe watwaye amasoko yose barangije bivaho bijya muri bwa bwoko bundi ubu twagize ikibazo cy'ayimoko gutyo turangije tujya noneho n'umucyo abahutu n'abatutsi urabyumva how dangerous it is byavuye muri clan all right birangije byarushya biranyerera bijya no muri ethnic ibyo nibyo bacukumbuye baje kugeraho okay aba bagiye muri ibi baduheje natwe tujye muri ibi
either as a survival cyangwa nko guheza nawe ubu mwicaye muri ibyo bintu bibaho twayaduhura unama nkaza hano tukaganira tukavuga ibiki naho mwicaye hejuru y'iki kirunga muri numiye gusa muracecetse ntagira ubimenye murabyemera murabyimika ubu najyaganza hano kenshi yaba kubasura cyangwa nzanywe n'ibindi naho mwe muri hasi muri ikinera murya muri mu moko twahura mukaba bakavuga amahame ya RPF bakavuga ibiki bakavuga ibintu byose namara kugenda mukanyerera mukajya mu koko kweli ariko noneho reka mbazi n'ikindi ibyo gusa se hanyuma nza kumva ubwo mu byageraga baza no kumbwira andi makimbirane nayo yubakira kuri ibyo cyangwa ashingira kuri ibyo bambwiye ko hari n'ubundi butumvikana abantu bagera batya bakaragira inka zemu cyangwa ihene cyangwa iki bakazagira mu myaka y'abantu ntagira n'uvuga wajya kuvuga uravuga ehe wajya gucya undi akaba yafashe umuhoro yagiye gutema amatungo y'abantu ubu urumva ukuntu mugendamo musubira inyuma hahandi muri ya mateka ariko murabyumva mukanga mukajyayo kweri ariko izinzego zindi za leta mwebwe ndabona bambaye uniform hano polisi ame intelligence abaki byarinze bigera hano mwebwe mureba he mwari namwe mwari mu birimo owe IGP ndakurebaho byarinze bigera abapolisi bahano bakora iki nabo babirimo nabo bari babirimo yes kuko aba RDF nabo numvise ko hari abari babirimo nyine ni nabo bafunze cyangwa muri imyaka ingahe bose babijyagamo muri communities zabo zitandukanye so mwese mukabibamo mugaceceka ntihagire umuntu ubivuga ntihagire bikazamenyekana ari uko hari ikintu cyaturitse gusa tubaze mwebwe bayobozi mwicaye hano musobanurire ariko muze gufata umwanya musobanurire abantu ubu twebwe aho twavuye twaje gusubirayo gute nyuma y'imyaka 30 mwabishimye miki ariko navyo niba hari cyiza mwabibonyemo mwashimye ni mukitubwire natwe tubona iyo nyungu kandi washimye wabonye ikintu gifite akamaro urakihererana kuki utagishyira hanze tukakimenya natwe bayobozi bari hano muransobanurira ntabwo turi buva hano mutabinsobanuriye turaharara twicaye dutya njye namenyereye kurara amajoro ntacyo bintwaye cyane namwe murinde bucya ntegereje ko musobanurira
musobanurire musobanurire uko byaje icyo mwashimye nako ntabwo ari uko byaje uko byagarutse kuko twarabigize ntabwo ari kuvuga ngo ni ikintu cyatugwiriye tutazi ariko nimumbwira ukuntu mujya muri ibi bintu by'umwanda w'ubu bwoko umwanda waturi buri gihugu cy'abantu mukongera mukabugarura gute mubugarura mute ariko noneho enda hari ababiyoboramo abandi hari ababi ariko mwese mwese ubu n'abanyarwanda abandi bose abantu babakorana ibyo byarimbuye igihugu muri aho ntimubibone cyangwa mukabibona mukabona ko ntacyo bitwaye birashoboka ubu twataye igihe imyaka 30 tumaze twataye igihe cyangwa miliyoni y'abantu yapfuye ubusa byari nk'ibintu gusa ubuzima miliyoni nayo ugira utyo ukigizayo ikagenda gusa ukikomereza ntacyo bikubwiye musobanurire Erega sinzi biraza kusani ariko subu kuko mwebwe namwe mwisuzume mumbwire mwe igihugu cyanyu murashaka gukinara gite murumva mumeze muti murumva muri bantu ki byageze aho abantu umuntu umwe aza agatwara ibintu byose byo mu karere bikabibye mukamuramya byo mukabyemera inzego zose abantu bose then ikindi kikaza abantu bakajyaho bakikira mu magurupu umwe ati biriya y'abatutsi batangiye bakora ntacyo twabikoraho ariko reka natwe twigire natwe tujye mu bindi hakabura ubakiranura hakabura yaba mu ruhande rumwe cyangwa urundi yaba hagati ngo avuge ati sigaho ibyo ntibibaho pe mukuru mwicaye hagati ndabona muri benshi cyane muri nka 100 angahe 405 cyangwa 108 mukaburamo umuntu pe kaburamo umuntu wanga ati sigaho ntibishoboka so mukaba mwabaye abantu b'ubwoko butatu uwa mbere ubyemera akajya ku ruhande rumwe n'uwa kabiri ubyemera akajya ku rundi uwa gatatu wenda utabyemera ariko udashaka kwiteranya akicecekera ubu nibo bantu dufite undi wavuga ati ye bitampitana ntabwo bimbirimo ariko nta nubwo nzabivuga bitaza ubu dufite ubu nuko dufite aba bantu batatu gusa muri mwe wenda hari n'aba kane bashobora kuba batanabizi kubera ko nta nubwo bazi biriho ku isi niwe biberaho uko bibereyeho ntuzagire ibyo babaza babona bwira bakabona buke ubu igihugu kikayoborwa n'abantu bameze gutyo
cyangwa kikagira abantu babayeho gutyo reka mbe ndeshyaha mbanze numva ibyo mumbwira.